Yesu agiye kuza muririmbe bagenzi mwishima Yesu agiye kuza ari hafi umwami agiye kuza mujye muhererekanya hose Yesu agiye kuza azazana icyubahiro cyinshi Yesu agiye kuza ari hafi umwami agiye kuza amoko azasubiranamo Yesu agiye kuza ubwenge bwungukwa bwerekana Yesu agiye kuza ari hafi umwami agiye kuza inshuti bakundwa nongeye kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu by'agaciro gikomeye cyane kuba twongera kubona akanya nk'aka ngaka kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kuba rero ituraritse ndagira ngo mbere yuko tugira icyo tuganira tubanze tuyisabe tuyishimira kubwo uburinzi bukomeye bubana natwe maze abamarayika b'Imana bagumye kutuba hafi nanone kugira ngo aka kanya tugiye kureba bimwe mu magambo Imana igenda itwereke twibutsa kugira ngo abamarayika batube hafi kandi bagumye batuyobore none rero aho muri gufata akanya dusenge turagushima data wera mwami Imana yacu kubw'impuhwe n'urukundo utugirira turagushimye kubw'aka kanya uduhaye turakwinginga kugira ngo abamarayika bawe batube hafi kandi bagumye batuyobore abari mu mpande zitandukanye z'iyi si mwami ni wowe ushobora kubararika kandi ni wowe ushobora nanone kubaha ibyo bakeneye ndakwinginga ngo bakugirire imigisha data maze bakomeze ijambo ryawe rimwe gukura umwanya imitima yabo maze bakureba batera intambwe barushaho kukwegera ndakwishimira imbere nanjye data kugira ngo muri aka kanya ijambo ryawe rivugire imbaraga kandi ari ryo ryiganza muri byose gusaba nk'umwana w'umuntu w'indi mwami ubona byatugirira umumaro utwongere mu izina ry'umwami wacu Yesu amen. Nshatse kugira ngo rero aka kanya ubwo turi kwitegura ndetse umwanya mwiza w'amasaha y'isabato Imana yahaye umugisha ikaweza kugira ngo natwe tubuzemo kandi tuberezwemo ndashatse kugira ngo muri aka kanya nongere mbibutse ku byo turi kwiga turi kureba dutsindagira cyane iki kigwa kitwereka yuko dukwiye kwiga kandi tugashyira intekerezo zacu ku bihe byanyuma turimo tukarushaho gusuzuma ibimenyetso by'ibihe dufite ubwo ndavuga kurushaho gusobanukirwa n'ubuhanuzi duhabwa
twabonye ko mu butumwa bw'amarayika wa mbere burangira hari ikibazo cy'uko hagomba kuboneka ibihande bibiri, kandi ibyo bihande bibiri twabonye yuko hari ikarita y'1843 muri buriya yagombaga kurangiza buriya butumwa, noneho igatuma haguma kuboneka abafata umwanzuro wo gukomeza. iriya karita twabonye ko iriho ubutumwa bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe, bikaba kandi aribyo bitwereka igihe cya nyuma turimo. Twabonye ko Satani yabahagurukiye cyane, iriya karita barayirwanya, abayirwanyije niba abantu n'ubundi bumvaga badashobora gukomeza gutera intambwe, ndetse no kuvuga ngo n'abandi nabo Satani yari yahagurukije kugira ngo barwanye umucyo w'ubutumwa bw'amarayika wa mbere. Ibyo bihande bine bigomba kubaho, niba bigomba kubaho, ariko twabonye nashatse kugira ngo dufate akandi kanya gahagije cyane kugira ngo dusobanukirwe n'ibyo bintu byangwaga, kugira ngo turusheho kubona uburemere bwabwo byo, maze natwe noneho duheraho dugumya gushikama no gushaka gufata umwanzuro ukwiriye ku bw'ubugingo bwacu buri mu bihe bikomeye. Ni muri ubwo buryo tubona ko urwo urugendo tuba twaratangiye mu bihe turi mu nzira y'agakiza, muri ziriya nzira ebyiri tubona muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 13, ndetse ari na ziriya nanone twabonye inzira Abeli yanyuragamo n'inzira Kayini yari yahisemo kwinyuriramo. Iyo nzira ya Kayini ikaba ariyo Satani yari yiyoboreye. Natwe muri icyo gihe bitwereka ko hari inzira ebyiri zigiye kugaragara, hari abemera kugenda mu nzira y'umucyo, hari n'abandi bemeye kuvuga bati twe turawanze, ntabwo dushobora gukomeza muri iyo nzira. Aho rero ni ikibazo kiri gikomeye cyane, nshaka kugira ngo mbere yuko tuzatangira kwiga Daniyeli nongere nsindagire ku ngaruka zigaragara cyangwa se dushobora natwe kwibonera mu mibereho yacu y'aho turi, haba mu madini hirya hino. Dushobora kubyibona natwe ubwacu, tukabona ko Satani koko icyo kintu aba yagikoze kandi yakigezeho cyo gukinga tukabibona mu ngaruka. Izo ngaruka ziba zitewe n'uko abantu babanze umucyo, cyangwa se icyo cyo kurwanya ubuhanuzi, ko nabwo burya aricyo bigiye kwicira. Izo ngaruka rero ndagira ngo tuzirebe twifashishije urugero rwabaye ku Bayahudi, ubwo ubwoko bw'Imana bwangaga kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 9. Icyo gice cyabasobanuriraga ko igihe umukiza wabo cyangwa se umucunguzi Adamu yahoraga yifuza kuzareba, yifuzaga ko azaza kugira ngo amucungure, icyo gihe cyari kigenwa mu buryo Imana yarabyitangaje, nk'uko avuze ko nta kintu gikora itabanje kubwira abana bayo. Ibi bintu byari yarabigennye, byari biziye bizabera, ariko Satani akoresha imbaraga ze zose, noneho ahagurutsa abantu bo kugira ngo bange umucyo wo mu byahishuwe. Nako muri Daniyeli igice cya 9 aho bashobora kuba barasobanukiwe ko igihe cyegereje, ariko tureba neza tuzasanga ko ntabwo ari uko byari bayako kanya gusa, ahubwo ni kuva mu bintu byari bimaze igihe. Aho rero icyo gihe ubwo cyari igihe cyo bwari uburyo Satani yakoze abuza abantu umwiteguro wa ngombwa, umwiteguro wagomba kubafasha kwakira umucunguzi wabo waruje. Dusanga ko nanone mu bihe bya nyuma buriya butumwa nanone buheruka isi, ariho nanone ubwo butumwa butegurira abantu kwakira Kristo agarutse, ndetse aricyo naho nanone tuvuga kuri rya cy'urubanza. Turakubura ubutumwa nanone tubonye ko ubutumwa bw'amarayika wa mbere nabwo bugiye kurwanywa, banga ubuhanuzi. Nitureba neza uko tuzakomeza twigira imbere, tuzareba ko noneho no mu bugorozi bwa nyuma buhabwa itorero rya nyuma kugira ngo ritange umuburo wa nyuma uheruka, nk'uko nabibabwiye biriya byahishuwe igice cya 18. Abagomba gukora umurimo muri kiriya gihe, tuzabona neza ko naho ubwo buhanuzi cyangwa se iryo vugurura rigomba kuba kiriya gihe naryo rizarwanywa, kandi tuzasanga ko bizabihora nanone hano umucyo nanone uri mu buhanuzi bwa Daniyeli buzaba bwanzwe. Nuko rero
tugira ngo tusobanukirwe neza, reka turebe neza kandi noneho tugerageze no kwibaza nk'ikibazo cyoroshye, kuko twabonye ko twatangiye urugendo. Urwo rugendo twatangiye ntabwo ari rwanda rwo kuvuga ngo nabonye abandi bagenda nanjye ndabagenda. Ntabwo ari urugendo gusa nk'umuntu witemberera, ahubwo ijambo ry'Imana riratubwira ngo niduhunge. Ni wa muhamagaro nanone Loti yahabwaga avuga ngo nahunga adapfa. Twibajije neza rero, ntabwo umuntu yahunga apfa kugenda mu cyerekezo icyo ari cyo cyose. Yagombye kuba azi ahantu ahungira hariho, kandi nawe ntabwo yagombye kuvuga ngo ndahunga ngo ndakurikira abandi gusa. Oya, nawe yagombye kuba azi impamvu ari guhunga izo arizo. Nibwira ko Mukaroti atubera urugero kuri cya kibazo cyo guhunga, ko nawe kubera ko yari umutima wari wibereye ku bindi, ntabwo yarushaho kugenda agana ngo ahunga, ahubwo we yahisemo kureba inyuma, kuko umutima wari wibereye ku butunzi bw'isi. Ibyo nabyo byari kimwe mu byagombye gutumaga ashobora guhera aho ngaho. None reka twe turebe, twifashishije n'urundi rugero nanone kuri bwa bwoko bw'Isirayeli, igihe bwari buri mu Egiputa, bugomba kuva mu Egiputa bujya i Kanani. Babonye ko kugira ngo mbere yuko bajya guhaguruka bajya kuva mu Egiputa, Imana yabanje gusa nk'ayibategura. Ntabwo ari gusa nk'uwategura, ahubwo yarabanje kubategura, ibanza gukora biriya bimenyetso byose by'ibitangaza. Ibitangaza yakoraga mu maso yabo kugira ngo barusheho kugira kwa kwizera gushikamye. Noneho twabonye yuko ngo tubona yuko ngo abandi banyegiputa nabo bari bari aho ngaho hafi, barabirebye bakavuga ati ko bya bintu koko, ahubwo natwe ibintu biduteye ubwoba, kandi natwe turumva ko tugomba gushobora guhunga. Abo ngabo nabo ngo bahisemo gukurikira Abisirayeli bari bahunze, bakurinda ibyo bari kubwirwa nabo bakabikora. Noneho bemera kugira bate gufata urugero no bafata inzira yo guhunga, ahubwo bakurikira Abisirayeli. Ariko ikigaragara ngo nuko muri uko guhunga kwabo ntabwo ari ibintu byamaze igihe kirekire cyane, bikomeye, kubera kwa kwizera kwabo kwari ukwizera kudashyitse, ahubwo kwari ukwizera kujegajega. Ukwizera kujegajega niko kwatumye batangira gutekereza kuvuga bati reka twikorere inyana, dusaba Aroni dukorere inyana y'ikimasa, adukorere igishushanyo, twisubirire mu Egiputa. Turabona ndetse na Mose wari wavuze ngo bari baduhe ngo tuyobore, ahubwo rero ntituzi yagiye, ndetse yarashobora kuba yaranapfuye. Ahubwo reka twisubirire mu Egiputa. Bagiye gusubira hehe? Hantu bari bamerewe nabi, bari bafite igihe bibakomereye, ariko bahisemo kuvuga bati reka twisubirireyo, nta bindi ukundi byagenda. Ibi rero nicyo bitwereka ko ngo niho dushobora kugira ngo mpere nimbika mbereka ko ukwizera kwacu kugomba kuba gushingiye ku byo twabonye, twasomye, ndetse ibyo ngibyo bikaba twumva ko aribyo bigomba kudukomeza. Munyihanganire gatoya, ndabona tugize ikibazo cy'izuba rigiye kuba ryinshi. Reke ndebe ko tubonye ko abo bwoko bw'Isirayeli nako twari tugiye kubona ukuntu bageze aho bakagira icyo kintu cyo gushaka kuvuga ngo reka ngo bisubire mu Egiputa. Izo ni ibyo kwa kwizera kwabaga gushidikanya, kwa kwizera ko kudakomeye. Ibyo rero nabyo ni kimwe gishobora kutwereka ko iki cyo kwizera kudashikamye, abantu nanone barajegajega bagahitamo kugwa hasi. Aho ngo nagira ngo turebe neza icyo ubushe twari twabibonyeho uko ubuhanuzi budufasha gukomera mu kwizera kwacu. Uko kwizera no kuvuga ngo kwizera kwagombye kuba gushikamye. Aha rero tugira icyo nshaka kugira ngo turebe nanone cyane, nicyo kintu kitwereka ko ubuhanuzi muri iyo nzira tugendamo twatangiye, ntabwo umuntu yagombye kuba ari gushidikanya. Yagombye kuba avuga ati icyerekezo nafashe ni iki ngiki, kiriya kitujyana i Kanani, atari kiriya kigira gite. Nta kintu gishobora kuba cyantera kuba nasubira inyuma ngo njye ngo nsubire mu Egiputa. Ubwo ndagira ngo mbihuze neza na biriya turi twabonye byerekeranye n'iriya karita y'igihumbi 843 yuko noneho ubwo
igihe hari habaye kiriya kibazo cyo kujijinganya, cyo gutangira kurwanya uwo mucyo w'ubuhanuzi, bari bahisemo kugira bate? Bari bahisemo kuvuga ngo reka twebwe twisubirire mu byo uwo mucyo wo kugira ngo tube twakugira ngo tutere intambwe tujyane na marayika wa kabiri, ahubwo twe twisemo kwisubira inyuma, ndetse niho bizagaragara n'ukasanga ko abantu bose bagiye muri icyo cyerekezo bo bahise basubira bake. Nibyo twabonye ko ngo bari bageze ikirenge ngo mu cya Roma, bakanga umucyo, ahubwo bakawurwanya batavuga ngo wenda tubanoza Bibiliya nk'uko abagatolika gatolika i Roma bari babigenje, ahubwo bo barabwira bati ibyo byahishuwe n'ubwo buhanuzi ni ibintu bikomeye, ntabwo byakumvikana. Twari twarabibonye neza ko iyo yari imikorere ya Satani yari akoresheje. Abo ngabo urumva bagize bate? Aho kugira ngo bagumye kugenda bajya imbere, ahubwo bahisemo gusubira inyuma. Nicyo babonye kiboroheye. Twebwe noneho icyo turi kuregira ngo turebe aha ngaha ni ukuvuga ngo mbese ahantu uri kujya, mbese ni ikibazo navuga ko ari umuntu kuri wese ku giti cye. Reka ndebe uburyo abakurikira kuri Zoom mbahe image tugomba kureberaho iyo bakudufasha, turebe icyo batubwira, icyo tugomba kwibazaho cyane. Mbese iki kintu cy'ubuhanuzi ni ikibazo nshaka ko twakwibye kwibaza urese, cyangwa se yanakwibaza ubwe ku giti cye, kwibaza ngo mbese uzaho uri kugana, niba twaratangiye urwo rugendo nibyo turi kugenda, ariko se tuzaho turi kugana? Mbese wowe ku giti cyawe wenyine wowe uzaho uri kugana, aho uri kugana uri kubasobanukirwa neza? Ibyo ndagira nk'uko nabibabwiye, tubihuje neza n'abari abantu bari bahisemo kuvuga ngo bahisemo kwisura mu Egiputa. Ni ukuvuga ngo ikibazo bari bagize cyari icyo kugira ngo icyerekezo kibajyane i Kanani nta kibazo kikubona na gatoya. Kubera iki? Ntabwo ukwizera kwabo, ntabwo bumvaga ko Imana yari yababwiye ngo nibave mu Egiputa, ngo nibagende. Uko kwizera kwabo ntabwo kwari kwatangiye kujegajega. Bagombaga ahubwo kuvuga bati koko Mose tuzi ko yagiye, kandi bakizera ko agomba kugaruka. Ariko mwumva ikibazo kiri noneho ngo mbese uzaho uri kugana? Niba ushatse gusura mu Egiputa, uzi ko ari uri kugana, ko uzi impamvu uri kuganayo? Mbese uzi ko neza uri kugana i Kanani? Ibyo twabimenya dute? Ni ukuvuga ngo ubuhanuzi no kwizera bihurira hehe? Ibyo tugira ngo turebe. Ubwo buhanuzi no kwizera birahurira hehe? Noneho turahanga guhera aha ngaha turahita duhuza kubona ingaruka zo kutizera. Ingaruka zo kutizera iho zigana icyo gikurube. Kugira ngo ariko tubibone neza, reka uko kwizera tuvuga twibuka ko nanone ari kwa kundi Imana yari yasabye, yari yabwiye Adamu kubw'agakiza ke ko agomba kwizera umucunguzi uzaza. Kandi uwo mucunguzi uzaza yagombaga guhora ngo atambe igitambo kugira ngo batazabyibagirwa. Muri uko kutabyibagirwa, icyo Imana ngo ashaka kugira ngo yagira ngo buri gihe cyose intekerezo zose zijye zihora ziri zerekeye kuri uwo mucunguzi. Mbese mu buryo bwo kwizera ko uwo mucunguzi azaza, ibyo ngibyo byamuviragamo kuba kwemerwa n'Imana. Imana ikamwemera ko ari umubare abaye ushimwa, cyangwa se ushobora kurega umuntu w'ubwanwa bw'ijoro. Ariko none reka turebe iyo batubwiye bati uko kwizera ubundi ni iki? Iyo turebye mu Baheburayo igice cya 11, reka dusome imirongo mikeya, umurongo umwe kugera ku wa 4. Aha turabye kubonamo amagambo makeya yadufasha kugira ngo turebe izo ntambwe tugiye gutereza. Batubwira ko kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Hari ibizaba tutagomba gushidikanyaho, kandi nibyo tutareba nabyo
tukemera ko ari by'ukuri. Icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagize bate, bari bafite uko kwizera. Kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana, nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara. Kwizera niko kwatumye Abeli aha Imana igitambo kiruta icya Kayini. Icyo gitambo kikaba cyari cyiza, ni nako kwamuhaye guhamywa ko ari umukiranutsi, ubwo Imana yahamyaga ko amaturo ye ari meza, kandi niko kwatumye n'amagingo na n'ubu ngubu akivugwa nubwo yapfuye. Ibintu ubu hari ibyo twiga ibyo twabonye ngo by'amateka, ibyo twita ngo ni amateka kuri twebwe, ariko ibyo ngibyo nabyo turabyizera kubera ko tuba dufite iki, tuba dufite ibintu ko biduhamiriza ko ari ukuri. Uko kwizera dufite, uko kwizera kubanze kuri iyo ntambwe ya mbere, ni kwa kuri none kwatumaga Adamu ahora afite intekerezo zivuga ngo uwo mucunguzi wanjye azaza ryari, uwo mucunguzi wanjye tuzahura ryari. Urumva ko yabaga afite icyo ikintu koko kimwubatse. Ariko noneho ubuhanuzi hari aho nanone tububona, cyangwa se uko kwizera ibintu bizaba, hari aho tubibona nanone ko bihura neza n'ubutumwa bwiza, kuko ubutumwa bwiza nabwo bwagiye butangwa mu mvugo y'igihanuzi. Bwagiye butangwa mu mvugo y'igihanuzi. Ndagira ngo turebe, twongere twibukiranye gatoya mbere ko dukomeza. Iyo tubwirwa mu bwami bw'imbabazi, le royaume de grâce, ubwo bwami bw'imbabazi tugomba kwibuka yuko n'icyo kigo twarakibonye. Ubwami bw'imbabazi twabonye ko buzakurikirwa n'ubwami bw'ijuru ubwo Kristo azaba agarutse. Iyo tuvuze ubwami bwo mu ijuru, ubwami bw'Imana, nako tuvuze ubwami bw'Imana, haba hariho ubwami bw'imbabazi, hakaba hari n'ubwami bwo mu ijuru ubwo Kristo azaba agarutse. Ariko none reka turebe ubu bwami bw'imbabazi, murabona ko noneho ari twebwe twagombye gutekerezaho cyane kuba mbere yuko dutekereza ku bwami bwo mu ijuru, kuko ubwami bwo kugaruka kwa Kristo, ubwami buzaza mu bwiza bwa Kristo, ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo buzaba buje ari uko icyo gihe kizaba cyaramaze kugira ati igihe cy'imbabazi kizaba cyararangiye. Ni uko ubutumwa bwa nyuma buheruka baba butubwira iby'urubanza, kandi bukabwira abantu ko igihe cy'imbabazi kiri kurangira. Ni ukuvuga ngo icyo gihe cy'imbabazi giye kurangira, tugomba kusobanukirwa neza n'igihe cyatangiriye, ndetse tugahita turigihuza neza na kwa kwizera turi guhamagarirwa, tukabihuza neza nanone n'uburyo ubuhanuzi butangwa. Ubu butumwa bw'imbabazi bwatanzwe kuva mu gihe cya Edeni, ubwo Imana yahaga Adamu, ikamwizeza ubwamaga ari iriya sezerano ry'uko azabona umucunguzi. Ariko icyo gihe cyose yari agitegereje, byari kuvuga ngo ni ibintu byari isezerano riri aho ngaho gusa, ariko iryo sezerano ryari kubavuza igihe rizasohorera. Iryo sezerano risohora cyangwa se ryemezwa neza yuko bya bintu koko bibaye ukuri, bibaye impamo, cya gihe Kristo aza, cya gihe Kristo umwami wawe umucunguzi w'ukwezi akaza, agatangira kwigisha, agatangira kujya gutegura abantu. Ariko noneho ku musaraba noneho baboneka iki? Igitambo cya kindi Adamu yatangaga, iyo Kristo nawe, ubwo Kristo yamenaga amaraso ye, nawe igitambo kiruta ibya bindi byose bya kera, ni ukuvuga ngo cyari gitambuwe icyo gihe. Muri uko gutambwa ni ukuvuga ngo rya sezerano noneho ryo ribaye impamo, ribayeho ko ikintu gishobora kuba kigiye kugira akamaro kako ko karabonetse koko.
iki kigwa n'ubana twaragitanze mwazakireba n'ubundi mu byigwa byatambutse abatari bigize bibona muzakireba mu byigwa byatambutse niba biri byo biri kuri nabyo biri kuri biri hari nabyo biri kuri internet mwazayikurikiraho aho none turebe nanone yuko ubwo butumwa bw'imbabazi n'icyo bwaratanzwe twagombye kureba neza ubwo ikintu ahantu buhurira neza kuko ubwo butumwa n'ubundi buri gutanga mu buryo bw'ubuhanuzi tubona muri iyi shusho hari taburo yenda bari kumurikira kuri Zoom nimwe muri kwibona abari kuri Facebook namwe muraza kubibona niko akundi zo bigenza ndaza kuyohereza murayibona nuko twereka ko bwa butumwa bwa mbere cyangwa handi b'igitambo harimo wa murimo wo kwihana harimo none iki none harimo kwizera umucunguzi kwizera ko ya maraso ari kumeneka ariyo nanone rwo haragageza kacu gashingiye ibyo byose byabaga ari ubutumwa ari kuvuga ngo ubutumwa bwaratanzwe ko ari ibintu bizaba mu bihe biri imbere ni ukuvuga ngo ubwo butumwa bwo bwiza butanzwe mu buryo bw'ubuhanuzi turi kuvuga ngo bizaba ariko ntabwo tuzi umunsi ariko tuzi ko biri imbere bigiye kuzaza uwo murimo rero noneho twabonye yuko kugira ngo dusobanukirwe neza n'icyo gihe mu gihe bizabera ibyo byose igihe bizabera kwa kwibaza ikibazo ngo ibi bizaba ryari nta kibazo nanone Adamu yibazaga ngo mbese uwo mucunguzi wanjye azaza ryari twabonye yuko ubuhanuzi bwa Danieli ubwo buhanuzi ari bwo bugira bute bugenda butanga igihe buvuga ngo cya gihe kirageze cya gihe ikintu n'iki kirageze cya gihe kintu kirageze twabonye ko noneho ngo mu ntambwe eshatu zirebana n'ubutumwa bw'agakiza kacu arimo kwihana no kwezwa n'urubuye by'urubanza ko ibyo byose bifite n'igihe bigomba kubera ni ukuvuga ngo bwa butumwa turi kugenda cyangwa se ya nzira turimo hari igihe kiba kigeze umurimo uyu ugakorwa noneho n'ikindi kikagera umurimo nk'uyu ubona n'ugakomerezaho ni ukuvuga ngo cya gihe cyo kwezwa cyangwa se cya gihe ubwambi bw'imbabazi bugeze nibwe ryari twagomba kwibaza tuti ibyo bizaba ryari ariko noneho tubona ko ngo ubuhanuzi bwa Danieli bwo noneho bukatwereka ko Danieli igice cya 9 nicyo cyagendaga kitwereka igihe ngo ubwo bwami bw'imbabazi koko buzaba busojwe ariko tubona ko cyagiye nyine bivuga ngo igihe Kristo azatubera igitambo cy'incungu yacu cyangwa se none tukongera tukabona n'ikiragiye nanone yaraje kugira ngo yemerwe yatangiye kuri mwaka wa 2027 nkuko twabibonye nkuko n'ubuhanuzi bwa Danieli babutwereka tuzabibona ne tugera kuri kiriya kigo cya Danieli twimbitse tuzabisobanura neza twitwiga ubuhanuzi bw'ibimwe 70 ahangaha gusa ndagira ngo mbereka ko ari amatariki n'ubundi twari twarayoboye uko hari igihe runaka Imana yavuze ati umurimo wanyu ubwami bw'imbabazi uratangiye igihe cyo kwezwa ya ntambwe ya kabiri umurimo wa Kristo uratangiye nk'uko twabonye yuko ikirwa cyerekeranye n'ubuturo yitebye mu buturo tubona aho umurimo Kristo adukorera uwo murimo dukorera wo ko tweza no kutunyuza igihe cy'urubanza ni ukuvuga ngo igihe cyo kwezwa tugomba kuba turebeye muri Danieli mu buhanuzi bwa Danieli tukamenya ko icyo gihe kigeze tukaba twareba no mu gihe muri icyo gitabo mu buhanuzi bwa Danieli nanone tukamenya n'igihe cy'urubanza ku gihe cy'urubanza cyageze ibyo byose ni ibintu twabonye ko hari ibyigwa byatambutse bitugaragariza ntabwo nabisubiramo ugusabwa rero kugira ngo ngerageze kubereka ko ubwo buhanuzi bwa Danieli bwari ngombwa kandi bwari buje igihe cyo kugira ngo none twitegure umwami wacu cyangwa se Kristo uje kugira ngo atubere igitambo atubere igitambo cy'incungu noneho kandi noneho icyo gihe cy'ubwami bw'imbabazi uko ako gakiza kacu tubone ko kemewe ko kagezweho none twongere tuzirikane neza ko hari ahantu twibuka yuko hari abantu batemeye Yesu ko ari we mucunguzi ko ari we Mesiya utegerejwe abo ngabo kuki batamwemeye
kandi ubuhanuzi bwari buhari, ari ubuhanuzi bw'ibihe aribwo turebana na Daniyeli, cyangwa se n'ubundi buhanuzi tufashe ubuhanuzi bwa Yesaya, tugafata ubuhanuzi bwa abahanuzi benshi bari baravuze bayerekana yuko bya Yesu, ku Yesu Yesaya ku gice cya 53 niwe werekanaga uburyo azakirwa, uburyo azaba yameze mu gihe kuza kwe, ukuntu azaba ari umunyamibabaro, ukuntu azaba ari umuntu ucishe bugufi, ariko ibyo byose nabwo ntibabisobanukiwe. Noneho mu gihe muri ubuhanuzi bwa Daniyeli bwo bugenda bushyiraho cya gihe, buri kuvuga ngo cya gihe cyageze. Noneho tukibaza tuti kuki batamwemeye? Turaza kwibona mu mwanya nuko kiriya cyabaye ikigeragezo kuri bo. Nitureba neza kuko byateguraga kuza kwe kwa mbere, ariko noneho mu gihe cyo kugaruka kwe twabonye yuko nanone iriya karita y'1843 nayo yarwanyijwe, kandi muri kurwanywa nabyo bizatuma batagira bate abantu badasobanukirwa na kwa kugaruka kwe turi kwitegura. Niba badasobanukirwa na kwa kugaruka kwe turi kwitegura, mbese ingaruka ntabwo zizaba zimwe nk'izabaye kuri bareba Abayahudi nanone bari banze ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 9, aho babonaga kubona ibimenyetso cyangwa se ibintu byose bibafasha kwitegura. Mbese kwangira karita y'1843 nabyo ingaruka zabyo nyine ntabwo zaba kimwe na ziriya. Turabireba mu mwanya, niho nshaka kugira ngo ariho tugenda tugana, ibyo ni nacyo shingiro ryacu. None cya kibazo none turi kwibaza ngo mbese aho turi kujya turi kubasobanukirwa, ndetse turi kujya gusobanukirwa. Ntabwo twagombye kujijinganya niba tugize dute niba ubuhanuzi bwa Daniyeli turi kubugendana nabwo, turi ku buryo dusobanukirwa naho turi uyu munsi, kuko ibyahishuwe byatanzwe mu myaka ishyira 100. Daniyeli twabonye ko byari yaratanzwe mu myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo, ariko noneho mu myaka 100 nyuma ya Kristo intumwa y'Imana Yohana ariwe wanyine intumwa ya nyuma mu bazino zari zarishwe, ariko we noneho kuko yari hawe gukora yagomba guhabwa ubutumwa bwa nyuma byahishuwe, nawe muri ya myaka ishyira 100 Imana ni mu mucyo, ihona ko Imana mu mucyo Yesu kugira ngo Yesu ageze ku mbata ze, atuma marayika bigeza kuri Yohana ko noneho ni wowe utuba ukuntu ibintu bigiye kuzagenda. Ubwo butumwa byacu twabonye ko ari ubutumwa bugenda butwereka cyagiye cyanyuma, igihe cyanyuma cy'urubanza. Ariko nk'uko none twabonye ko Daniyeli, ubuhanuzi bwa Daniyeli nitutangira kubwiga tuzarushaho kubona twimbika neza, tubone ko ntabwo bwari bwaratanze ubuhanuzi, kubwo ubuhanuzi bwa Daniyeli burinda burangiza, noneho n'ibyacu nabyo bikaza birushaho kongera kumuha umucyo. Ahangaha none natsindagira ku kintu none gikomeye tugomba kuzirikana, nuko noneho rya torero rya nyuma nanone rihabwa inshingano yo gukora umurimo gutanga umuburo wa nyuma werekanye n'iby'urubanza. Iryo torero noneho kuko ryo ritagomba kugira ntabwo rigomba kwibeshyaho na gatoya, ahubwo Imana ikababwira ati reka noneho mbere nzajya mbibutsa buri munsi, nzajya mbabwibutsa mbereka aho mbona hose aho muri kugana habi, abo nkunda nkugira ngo ndabacyaha. Niyo byatumye ngo itanga ibihamya, yatanze ibihamya ngo kugira ngo ibyo bihamya bidukebure cyangwa bitureke aho turi kugira kwibeshya, cyangwa se aho turi kugira intege nkeya, kugira ngo dusubizwemo imbaraga, dushobora gusobanukirwa neza kurusha. Mbese n'undi mucyo wundi nanone urushaho kuza, urushaho kudusobanurira iki gihe cya nyuma turimo. Ni ukuvuga ngo nta kintu uri kudusobanurira kindi, uri kugira urushaho kutwerekana ibyo tutari kubona neza muri ibyo byahishuwe, kuko tugiye tureba turi impumyi duhunyeza, tutareba neza. Ariko none kubihamya, ibyo bihamya nabyo bikarushaho kugenda bitwereka ati dore ahantu mushobora kumutitonde mwagwa ngaha dore uko bimeze. Ibyo ni mu rukundo rw'Imana rwo kugira ngo koko tutataye inzira. Ibi ntabwo ndagira ngo turaza kubigarukaho, kuko ntabwo aricyo ngendere cyane. Icyo gendere nicyo kugira ngo turebe ko ingaruka zerekeranye no kwanga umucyo wa Daniyeli igice cya 9 n'uwo kwangira karita y'1843, ngo turabona ko bisa nka byose biri guhurira hamwe.
tubona amagambo numva nshaka gutsindagiraho aya magambo ari mu Baroma ku gice cya 10 baratwereka ko kwizera kugaragarira mu kwemera, kumvira ndetse hakaboneka n'ibikorwa. Ndetse turayibona n'amagambo none no muri Yakobo ku gice cya 2. Ayo magambo numva nayo tuza kuyatsindagira none tuza kuyatsindagira dukomereje. Reka rero twihutira ahangaha no nyuma kugira ngo tugere ku ngaruka zerekeranye no kugira ko kwizera kujegajega. Ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Aya magambo ari kubwirwa abandi, ari kubwirwa babandi batari barabizo bw'abahanuzi bwa Daniel igice cya 9, babandi batari barabonye muri buriya buhanuzi cyangwa se batemeye ko Yesu ari we mukiza, ari we mucunguzi wacu. Aya magambo aratubwira ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari wo umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Harimo kwizera, umuntu kwizera mu umutima, kuko umutima ari wo umuntu yizeza. Harimo kwizera, bityo akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga biti umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Nta tandukaniro ry'umuyuda n'umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, ni ubereye abanyamwambaza bose ubutunzi. Kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Abo butumwa turi kusoma ahangaha, abo bose ba muri kiriya gihe cy'intumwa batigeze bemera ko Yesu ari we mucunguzi. Aya magambo yarababwirwaga, kandi natwe n'ubwo ari kutubwirwa kugira ngo natwe no twumve ko hari iyo nshingano cyangwa se ariyo ntambwe tuba tugomba gufata y'agaciro gakomeye mu by'ubugingo bwacu. Ni uko tugomba kugira gute Yesu uwo nguwo twemera nk'umwami, umucunguzi wacu. Ni uko ibyo tubyemezwa nuko na kwa kwizera kwa tugomba kuba kudashidikanywaho. Ariko none ikindi cyiza ukatuvuga ngo ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Bahamwizera bate se bataramwumva? Kandi se bakumva bate ari ntawe babwirije? Kandi babwiriza bate bataratumwe? Kuko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Icyakora abumviye ubutumwa bwiza si bose, kuko Yesaya yavuze ati mwami ninde wizeye ubutumwa bwacu? Dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo iyo dusomye muri Yohana igice cya 12:17 batubwira ko ijambo ryawe ni ukuri ko kuri ubejeshe ukuri. Ijambo ryawe ni ko kuri. Ni ukuvuga ngo uko kuri niko tuba dushobora kuzerezwamo. Reka noneho tureba uko kwizera kugomba kuba guherekejwe n'iki? Kugomba kuba guherekejwe n'imirimo. Igihe kudafite imirimo cyangwa se uko kwizera guhanywa n'imirimo. Mbese bene data byamara iki? Aya ni amagambo ari muri Yakobo ku gice cya 2 bere kuri umurongo wa 14 baratubwira ngo mbese bene data byamara iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora? Bene uko kwizera kwabasha kumukiza?
ni ikibazo. Cyangwa se hagira mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore wambaye ubusa kandi akaba abuze ibyo kurya by'iminsi yose, umwe muri mwe akamubwira ati genda amahoro ususuruke uhage, ariko ntimumuhe iby'umubiri ukennye, byaba umuntu ariko ntimuhe iby'umubiri ukennye, ibyo byose byaba bimaze iki? Uko niko no kwizera iyo kudafite imirimo uko niko no kwizera iyo kudafite imirimo ahubwo kuri konyine kuba gupfuye. Ukwizera kuba gupfuye iyo gihe nta mirimo igwerekeje. Ahari umuntu yavuga ati weho ufite kwizera, njyeweho mfite imirimo. Ahantu iyo mwashaka kuvuga ati njye mfite kwizera, undi akavuga ati njye mfite imirimo. Ariko tumaze kubona ahanga nuko ukwizera kudafite imirimo kugira gute kwa gupfuye. Imirimo idafite kwizera yo yaba ari icyaha bimaze se nta kintu gitoya. Ubwo ngo imirimo idafite kwizera ni bya bindi yo kuvuga ngo ndakizwa n'imirimo yanjye, nzakora nzatunganira Imana, kandi nta kintu ushobora kuhakora ngo tube twatunganira Imana. Nabyo turabibona mu mwanya. Reka turebe ngo nyereka kwizera kwawe kutagira imirimo, nanjye ndakwereka kwizera kwanjye kugaragazwa n'imirimo yanjye. Wizera yuko Imana ari imwe rukumbi. Ibyo ngibyo ni kwa kwizera. Ibyo ni byiza, ariko n'abadayimoni nabo barabyizera ndetse bagahenda n'imishyitsi. Wa muntu utagira umumaro we, ntuzi yuko kwizera kutagira imirimo ari impfabusa? Mbese sogokuruza Aburahamu ntiyatsindishirijwe n'imirimo ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambe ku gicaniro? Tubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye, kandi ko kwizera kwe kwatunganijwe rwose n'imirimo ye. Kwizera kutagira imirimo ni kwa kwizera kumeze nk'uko abadayimoni, kuko abadayimoni bo ndetse bakatubwira ngo ahubwo banahenda n'umushyitsi, wumve ahubwo bafite n'akarusho. Ariko noneho bakongera akatwereka ko ubwo kwizera kumeze nk'uko abadayimoni ntacyo kwamara. Ariko se nanone uwashaka gukora imirimo akaba atizeye amaraso ya Kristo amukiza, akaba adashobora gusobanukirwa n'umurimo Kristo adukorera kutweza, uwo ngo yaba agiye gukizwa n'iki? Yaba agiye kuvuga ngo imirimo yanjye irahagije. Ntacyo ibyo nabyo byamara. Kwizera kugomba kuba gufatanye n'imirimo. Mureke rero turebe kwanga ubuhanuzi mbese ntibyatubuza agakiza. Ako gakiza tubonera mu kwizera. Kwanga ubuhanuzi mbese ntibyatubuza agakiza tubonera mu kwizera. Ibi twe turabyibaza ubu ngubu, twagombye guhita tubona n'igisubizo tugarutse kuri ya mateka nababwiye, ari amateka y'ubwoko bwa Isirayeli bari Abayuda muri kiriya gihe bagomba kwitegura umucunguzi wabo. Reka turebe gatoya, biradufasha ibyo tugiye guheraho. Ya taburo yacu nanone nonyiranye tuyirebeho gatoya kugira ngo nidusoma mu ntambara ikomeye kuri paje yaho ya 381, ndumva ariko ku isubi ya 2 niho batwibwira yuko muri kiriya gihe cyo kwitegura Kristo abitwaga ngo ni abayobozi bagomba kuyobora abandi mu nzira yo gukiranuka, bakabafasha mu kwiga no gusobanukirwa. Abo ngabo ahubwo nibo babaye inkomyi cyane, babuza abantu kugira bate
kwiga ubuhanuzi buriya buhanuzi bwa Daniyeli igice cyaho cya 9 ndetse ntabwo ari Daniyeli wenyine cya 9 gusa ahubwo ibyo buhanuzi bwose ntabwo bahaga bibere mu bindi bumva ibintu bashaka no kubyigwa muzabisuzume neza murebe no mu bindi byigwa byose murebe kiriya gihe abamarayika bajyaga kureba abungeri kujya kureba abungeri nuko bari bamaze kureba bagasanga koko ntabwo abantu ntabyo biteguye rwose barisinziriye ariko noneho ngo ababungeri bahora nabo aho babaga baragiye amatungo babaga bazi ko hari mu kizazaza abo ngabo bashoboye guhabwa ubwo butumwa abandi bantu nanone bari abanyabwenge bo muri bice by'iburasirazuba za Babuloni izo ngizo abo ngabo nanone bahoraga bareba ngo by'inyenyeri baza kubona ko hari ikintu kidasanzwe cyagaragaye baravuga ati wasanga ari ya nyenyeri twabwiwe izazana n'umucunguzi kandi twagomye kurijya kure byayo urumva abo ngabo bose bari nukora ko bari bafite ari ikintu bari barakize mu ntekerezo zabo bahoraga batekerezaho none aba ngabo bagiye kubuza abantu ngo kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli reka muri uko kubaza kwiga ubuhanuzi bwa Daniyeli tubihuza na b'abaporo nanone babandi bari abantu bahabwaga ubutumwa bw'amarayika wa mbere bari abisarudi Imana yari yavuze ko ngo ni intumbi ngo ariko hakaba hari muri bakeya muri bo batanduje imyenda yabo abo ngabo bakaba bazagira bate aribo bazagenda na Kristo aribo bazatera intambwe bakajya mu butumwa bw'amarayika bakakomezanya bagera ku butumwa bw'amarayika wa kabiri aha turi kureba bwabo noneho tukabona ko bari abantu bari barwanyije iriya karita y'843 nongeye twongera tubirebe mbese ntabwo ingaruka zabo zo kwanga buriya butumwa burira kuri karita y'843 uriya buhanuzi bwose bwa Daniyeli n'ibyashyo biriho kubyanga ntabwo ingaruka zizabivamo zizaba ari kimwe n'izabaye ku bayuda bariya banze uriya butumwa buhanuzi bwa Daniyeli igice cya 9 reka turebe neza uko ibintu bimeze dusome gateya nuko ubuhanuzi twagombye kubona yuko ubuhanuzi bundi bwarikiye buri muntu wese kuri Habakuki kuri igice cya 2 wibuke ko iriya karita yariho buriya buhanuzi kwari ugusora kwari ugusora k'ubuhanuzi nanone bwa Habakuki bavuga ko bagomba kwandika gukora iriya karita cyangwa se iriya taburo bakagiraho biriya byanditswe kuri Habakuki igice cyaho cya 2 haratangira tubwira ngo nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira no kuvuga ngo umuntu uri kurinda niki nabo bita mu gifaransa bavuga itabare aba sentinelle cyangwa se umurinzi n'umurinzi mu kinyarwanda nzahagarara hejuru y'umunara aho ndindira ubwo ni ukuvuga ngo ni umurinzi uri kubivuga kandi nzarangaguza ndeba aho ari numva icyo ambwira nuko nzasubiza ku bw'icyo namuganyiye Uwiteka aransubiza ati andika ibyerekanywe ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisome ubyihutire kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya naho byatinda ubitegereze kuko kuza ko bizaza ntibizahera dore umutima we wishyize hejuru ntumutunganyemo ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe kwa kwizera kugendanye n'iki kugendanye n'imirimo
kuko uko kwizera niko kwizera guhamye. Bitabaye ibyo ngibyo kumva cyangwa se kwemera ko ibyavuzwe ari ukuri ntabwo bihagije, ahubwo hagomba kuba ukwizera guhamye, ni uko haba ukwemera ibyo byavuzwe, hakabamo kubahana, none kwemera ibyo byavuzwe na umuntu akabishyira mu bikorwa, ubwo noneho hakabaho uko kwizera kuzuye. Reka turebe noneho twigire ku ngaruka zabaye ku bayuda bariya banze iki? Banze uriya mucyo, banze kwiga ubuhanuzi. Noneho turahita tubihuza na biriya byabaye mu 1842 ubwo bangaga umucyo wari kuri ya karita. Umwanditsi wo mu kinyamakuru cyarebaga kure mu by'idini nawe yarahamije ati, ibyo yahamyaga ni ibyerekeranye na kiriya gihe iriya karita y'1843 yari imaze kwangwa, habayeho ikintu cyo gusubira inyuma mu buryo bw'umwuka, ku buryo byabaye nk'aho bigaragarira abantu bose. Noneho uyu mwanditsi we arabyandika avuga ngo ntabwo twigeze tubona gusubira inyuma mu by'idini kuri rusange nk'uko bimeze ubu. Mu by'ukuri itorero rikwiriye gukanguka maze rigashakisha impamvu y'aka kaga, kuko umuntu wese ukunda Siyoni abona ko hari akaga. Iyo twibutse uburyo uguhinduka nyakuri ari guke cyane, ndetse hakabaho agasuzuguro no kwinangira by'abanyabyaha bitagereranywa, bidutera gutaka tuvuga tuti, mbese Imana yibagiwe kuba inyabuntu, cyangwa se urugi rw'imbabazi rwarakinzwe? Mwibuke bwa butumwa bw'imbabazi, igihe bwamerewe bwabaye nkaho bwageze, ubwo butumwa bw'imbabazi igihe bwari bwujuje kugira inama y'agakiza. Noneho tukaba tuzi ko igihe cyabo kizarangira, igihe kimba kizagera. Ariko noneho abantu bari kwibaza ngo mbese Imana yibagiwe kuba inyabuntu? Bwa butumwa bw'imbabazi n'ubuntu buracyahari, cyangwa se urugi rw'imbabazi rwarakinzwe? Ibyo uko ari bibiri, ntabwo imbabazi ziracyahari, imbabazi z'ubuntu ziracyahari, kandi urugi ntabwo rwagira gute, ntabwo rwakingwa. Ariko none ikigaragara ni uko bigenze bite, ibintu biri kugaragara mu bitwa ngo n'abana b'Imana, birabona ko hari ikibazo gikomeye pe. Abantu basubiye inyuma mu by'idini muri rusange, ntabwo abantu bari kubona ko hari akaga bakaba barimo. Ibyo ntibishobora kuba bidaturutse mu itorero ubwaryo. Uko gusubira inyuma yabiturutse hehe? Yabiturutse mu itorero ubwabyo. Umwijima mu by'umwuka ugwirira amahanga, amatorero n'abantu ku giti cyabo, ntabwo ku ruhande rw'Imana watewe no gukurwaho k'ubufasha bw'ubuntu mvajuru, ahubwo watewe no kwirengagiza cyangwa kwanga umucyo w'Imana ku ruhande rw'abantu. Icyitegererezo gikomeye cy'uko kuri kigaragara mu mateka y'ishyanga ry'Abayahudi mu gihe cya Kristo. Kubwo kwirundurira mu by'isi no kwibagirwa Imana n'ijambo ryayo, imyumvire yabo
yari yaracuze umwijima, imitima yabo itwarwa n'iby'isi n'irari, bityo bari bibereye mu bujiji bwo kutamenya ibyo kuza kwa Mesiya, kandi ku bwibone no kutizera banze umucunguzi wabo. Nyamara ntabwo Imana yigeze igomwa ishyanga ry'Abayahudi uburyo bwo kumenya cyangwa kugira uruhare mu migisha y'agakiza. dore uko ibintu byari bimeze icyo gihe, ahubwo ni uko abantu banze kwakira ukuri, batakaje ubushake bwo kwakira impano y'Imana, bahinduye umucyo bawugira umwijima, n'ibyari umwijima babigira umucyo, kugeza ubwo umucyo wari muri bo wahindutse umwijima. Mbega ukuntu uwo mwijima ari mwinshi, mbega ukuntu uwo mwijima ari mwinshi, niba tubibona neza. Kuko muri kiriya gihe tubona yuko mu gihe cyo kuvuka kwa Kristo, abantu babiri bonyine, batubwira iyo dusomeye muri Luka igice cya 2:26 batubwira witwa Simiyoni, tukabona nanone ku 36 witwa Ana. Abo bombi babiri bonyine nibo ngo bashoboraga kubona ko urwo ruhinja bakarubona umucunguzi, wa wundi wari utegerejwe, wa wundi Adamu yari ategereje kiva kera igihe cyose, bakavuga ati koko nguyu yaragiye cyagiye, wa wundi uko rutegerejwe ngo yaragize. Abo ngabo tubona yuko icyatumye ngo batashobora bagumya guhamana bakugira icyo gihe cyo kumenya Kristo wabo, umwana bakamenya ko ari uwo Kristo, nuko ngo bari bamatajyaga, bahoraga buri gihe cyose bari baganira n'Imana, ku buryo abamarayika bo mu ijuru ubwo bazaga bakababwira bati muza, bari barabwiye Simiyoni ngo mbere y'uko uva muri uyu mubiri uzaba warabanje kubona iki umukiza wawe. Ayo magambo mwasoma muri Luka igice cya 2 kuri umurongo wa 26 na 30 byegeranye aho ngaho hose, mwahita mubona ko ukuntu uwo muntu w'umugabo, uwo muntu w'Imana nawe yabaga ameze, icyatumaga ashobora kuba yabona ko iby'umucyo w'Imana. Ariko nuko ari byo byose icyo kigaragara aho ngaho nuko babaga bari mu mucyo, abo ngabo ntabwo barahinduye umucyo ngo bawugire umwijima nk'uko abo ngabo bameze. Icyo gihe turabona ko ngo mbega ukuntu uwo mwijima wari mwinshi, mbega ukuntu uwo mwijima wari mwinshi, kugira ngo abantu bake cyane aribo bashobora kugira gute kumenya ko umwana wavutse ari we mu cyicunguzi wabo, ndetse no kugira ngo none igihe Kristo ari gukora umurimo we, ari kubahamagarira kwakira agakiza, nabo ukuntu umwijima wari mwinshi nabwo baramwanze kandi bagakumwakira. Gutsimbarara ku mihango y'idini gusa, nyamara abantu bakiberaho nta mwuka wo kubaha Imana ubarangwamo, abo bantu banezeza Satani. Kwibera abanyamihango gusa, imihango y'idini, abantu bakiberaho nta mwuka w'Imana urimo, abyo ngibyo nibyo Satani ngo abashaka. Aho twahita tubona impamvu na buriya butumwa bw'843 buriya buhanuzi bwagombaga gusubizamo abantu imbaraga, ariko noneho abantu baribera abanyamihango, ahubwo bagarushaho kurwanya ukuri kw'ijambo ry'Imana byo kubafasha kubeza. Ubwo Abayahudi bari bamaze kwanga ubutumwa bwiza, bakomeje gutsimbarara ku mihango yabo ya kera babishishikaye, bakomeza kugundira imyumvire ko ari ishyanga ryihariye, nyamara bo ubwabo baragombaga kumenya ko Imana itakiri hagati muri bo, bakabyemera. Iby'imihango byo bagumya kubitsimbararaho. Amadini ariho n'ubu ngubu hirya hino, ntabwo ari uko wenda ukuri baba batakubonye, ahubwo ni ukuvuga ngo kwa kuri ibyari umucyo byo babifata umwijima, byari umwijima bakaba ari byo bagira umucyo. Ariko none muri umuti wa Satani nuko abantu bahitamo kuvuga bati
nubwo ari kenshi nubwo bashaka ko basobanukirwa neza ko Imana itari kumwe nabo, bakumva ko bagomba guhama mu byabo bibereyemo gusa. Twumve ko wari umutego, twumve kandi ko hari ikibazo gikomeye. Ubuhanuzi bwa Daniyeli bwerekanaga ku buryo bugaragara igihe cyo kuza kwa Mesiya, kandi bwavuze iby'urupfu rwe mbere y'igihe mu buryo butaziguye, ku buryo Abayahudi bagwabije gahunda yo kubwiga, kandi amaherezo abigisha bakuru bavuga ko umuvumo uzagera ku bantu bose bazagerageza gukora imibare ngo bamenye iby'icyo gihe. Abitwa ngo ni abayobozi bagombye gufasha abantu ngo kugira ngo bagere mu mucyo, abo ngabo bavuga ngo bari barahawe inshingano bakayita, ahubwo noneho bagiye kuba bagiye kuba abakozi ba Satani, bagiye kubuza n'abantu kugira ngo gusobanukirwa n'icyo gihe. Mureka tukomeze gato turebe gato nuko mu binyejana byakurikiyeho Abisirayeli bagumye mu buhumyi no kwinangira, ntibita ku kurarikwa kwakira agakiza, ntibazirikana imigisha y'ubutumwa bwiza ndetse n'umuriburo ukomeye kandi uteye ubwoba waberekaga akaga barimo kubwo kwanga umucyo mvajuru. Abo bashaka kwibuka amagambo Kristo nawe yababwiye muri Matayo 23 ndetse n'igice cya 24 ari kubereka ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Biriya byose nanone byari umuburo bahabwaga, ndetse tubona ko no mu myaka yakurikiyeho mbere y'uko bagera mu mwaka 34 batera amabuye Stefano, kiriya gihe cyose Imana yari kikubaguyaguye ngo ati mwarebye mwakangutse. Ariko twabonye yuko intumwa gihe zari ziri gukora umurimo muri Yerusalemu, hari bamwe ko babonye ko bari barashutswe n'abayobozi babo, byabaye ngombwa ko bagira bate bafata umwanzuro ku bw'agakiza kabo. Babwira no ku gice cya 3 nibwo babwiraga Petero twagira dute, bamaze gusobanukirwa ko uriya babambye ari umukiza, aravuga ati mbese twagira dute, aravuga ati ngo ni mwihane. Kuko icyo gihe bafata icyemezo kizima, ubwo butumwa bwa marayika wa mbere bwo kwihana bwemeye, ubwo bagiye kugira bate nabo bagiye kwigena mu ntambwe yo kwezwa, bagiye kugira imishyikirano na Kristo. Kuko abagabo twasomye mu Baroma ngo niba bemeye kwatura yuko Yesu wa wundi koko wabambwe ari we mukiza wabo, icyo kintu ni ukuvuga ngo bagiye kugira bate, bagiye kugira n'isano na Kristo. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri bwa bundi nanone buri gutuma Satani, aribyo butuma Satani ahagurutsa uriya ntambara yekuruwe n'iriya karita y'igihumbi 1443 kugira ngo abantu batagira bate batinjira mu butumwa bwa marayika wa kabiri, umurimo wo kubeza. Ahantu hose haboneka impamvu nk'izo, hazaboneka ingaruka nk'izo zabayeho. Umuntu wese wiyemeza ku bushake bwe kwanga iby'umutima umwemeza akwiriye gukora, bitewe nuko bibangamira ibyararikiye, amaherezo azabura ubushobozi bwo gutandukanya ukuri n'ibinyoma. Bariya bantu nanone bari kwanga gufata umwanzuro, bari kurwanya ubutumwa bw'amarayika wa mbere bahamagara kwihana no kugira kwizera. Abo ngabo nibiba biyemeje ku bushake bwabo, bakanga iby'umutima ubabo uri kubemeza, bakagumya bakinangira, amaherezo yabo bazabura ubushobozi bwo gutandukanya ukuri n'ibinyoma. Ngaho mu ngabo bigana inzo n'inguzangora bizangaruka turi kureba. Ubwenge bucura umwijima, umutima nama ukagukinya,
umutima ukinangira maze ubugingo bwe bugatandukana n'Imana burundu. Ubwenge bucura umwijima, uwo muntu uzarwanya iby'umutima uri kumwemeza kubera ko biri kurwanya ibyo ararikiye, amaherezo azabura ubushobozi bwo gutandukanya ukuri n'ibinyoma. Ubwenge buzacura umwijima, umutima nama ugwe ikinya, umutima winangire maze ubugingo bwe butandukane n'Imana. Aho ubutumwa buvuga iby'ukuri mvajuru busuzuguwe cyangwa bugapfobya, itorero rizabundikirwa n'umwijima, kwizera n'urukundo bizakonja, kandi kudahuza n'amacakubiri bizaryinjiramo. Abagize itorero bazerekeza inyungu n'imbaraga zabo mu gushaka iby'isi, kandi abanyabyaha bazarushaho kwinangira ntibazihana. Ngibyo izo ngorane uko zimeze, uko zikomeye. Icyo tugomba kureba no kuvuga ngo mbese wenda ntabwo ibyo bintu dushobora kuba tubibona naho tuba hirya hino mu matorero. Ayo madini yari hirya hino niyo wakongera ndabwira nk'uko uriya mwanditsi nayibonye. Ubu kuri iki gihe n'umuntu ari kureba neza, ari kureba umuntu utarigeze amenya iby'Imana, wa wundi n'undi wamuhakanye ruharwa, uwo mbona aravuga ati aho kugira ngo b'abakristo nk'abariya nabireka. Ngibi ikibazo gikomereye isi muri iki gihe. Ngiki ikintu gikomeye cy'uko abantu banga umucyo. Murabona ko bari abantu banze buriya butumwa bw'1843, 1842 iriya karita y'1843 ariho buriya buhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Ni ukuvuga ngo abantu banze ubutumwa bw'ibyahishuwe cyangwa banze ubutumwa bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, abo bantu bibaho n'ibingibi turi gusoma aha ngaha ntabwo baba bagishobora kuba bashobora kugenda mu mucyo, aho icyo gihe batandukana n'Imana. Ubutumwa bwa marayika wa mbere bwo mu Byahishuwe 14 buvuga iby'igihe cy'Imana cyo guca urubanza, kandi bukaba burarikira abantu gutinya Imana no kuyiha ikuzo. Bwatangiwe kugira ngo butandukanye abavuga ko ari ubwoko bw'Imana, abantu bavuga ko ari ubwoko bw'Imana batandukane n'ibyangiza by'isi, ndetse no kubakangura ngo babone imiterere yabo nyakuri yo gutwarwa n'iby'isi no gusubira inyuma. Twibuke neza ko ubutumwa bwa marayika wa mbere ubuvuga mu Byahishuwe 14 uri kubwirwa rya torero ry'Isarudi, b'abaprotestani bo muri kiriya gihe bari bavuye kuri kiriya cy'abagorozi ba Luteri n'abandi abagorozi bose mu kinyejana cya 16. Abo bwabo n'abari bagiye bari kugenda ahubwo bari bamaze kugera mu gihe bacitse intege, aribwo twabonye ari amagambo abwirwa na torero ry'Isarudi mu Byahishuwe 3. Ariko noneho ngo hari abo ngabo bagomba kugira bate, bagomba gutandukana n'iby'isi, bakabona ngo bagakangurwa no kugira ngo babone neza imiterere yabo nyakuri yo gutwarwa n'iby'isi no gusubira inyuma. Abo ngabo n'abandi bafata icyemezo cyo kugira gite, cyo kuvuga bati ibi koko cy'urubaburo turabiretse. Ubwo bakaba bagiye kujya mu kwemera kugera n'ubwo butumwa bwa marayika wa mbere, kwa kwizera kwabo ukabahesha iki, ukabohesha agakiza. Hari amagambo Imana yoherereje itorero ubutumwa bw'imbuzi ibinyujije muri ubu butumwa, kandi iyo bwemerwa byajyaga gukosora ibibi byatumaga abagize itorero batandukana nayo.
ubwo butumwa bw'imbuzi yari binyuje muri abo butumwa, mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yari mu ijuru n'isi. Ayo bwari uburyo Imana nanone muri uwo butumwa uri gutanga, iyo ubwo butumwa buramuka bwemewe bwajyaga gukosora ibibi byatumaga abagize itorero batandukana n'Imana. Byagomba gukosora yaribwirwa Sarudi ko ngo bavuga ko bafite izina nk'aho bariho kandi ari intumbi, aho bagomba guhita bakanguka ko bakaba bazima, bakaba muri bariya bakeya bavugwa ngo batanduje imyenda bazajyana na Kristo. Iyo bakira ubutumwa mvajuru bagacisha bugufi imitima yabo imbere y'Uwiteka kandi bagashaka kwitegura kuzagaragara imbere y'Umukiza, babikuye ku mutima, imbaraga y'Imana na Mwuka Wera wayo biba byarabagezeho muri bo. Itorero riba ryarageze kuri wa mugisha w'ubumwe bushyitse, ukwizera n'urukundo byariho mu gihe cy'intumwa, igihe abizera bari bahuje umutima kandi bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga, bityo uko bukeye Umwami Imana ikabongerera abakizwa. Ayo ni amagambo tubona mu byakozwe n'intumwa ku gice cyaho cya 4 ku murongo wa 31, 32 ndetse no ku gice cyaho cya 2 ku murongo wa 47 niho batubwira ngo uko bukeye Umwami Imana yabongeraga abakizwa, ukora ko abantu bo bari bashyize hamwe, bari bafite ubumwe, bafite ubumwe. Ubu ni bwa bumwe na Kristo yasabiraga itorero rye nyina rijya kugenda, avuga ko ngo ababumwe nk'uko nawe ari umwe na se. Murumva rero bene data, turangirije ahangaha yuko ingorane cyangwa se ingaruka z'ibi ngibi turimo, iyi mibereho yacu ya buri munsi yagombye kugengwa n'iki? Yagombye kugengwa n'ubushake n'iyo sano tugira no kugira ngo dusobanukirwe n'aho tugeze. Ubutumwa bwa marayika wa mbere mutubonye ko ngo bugomba kugira ibihande bibiri. Ibyo bihande bibiri nibyo byagaragaye. Hari amagambo ntabwo numva atari ngombwa ko sigomba kwerekana cyangwa kwasoma yerusalemu aho utaha nitwongera gusukura kuri ubutumwa bwa marayika wa kabiri n'ubu rero twazanahera icyo gihe tukabona yuko ko bantu bari bavuga batanduje imyenda yabo muri kiriya gihe cy'ubugorozi. Twari twabonye muri kiriya gihe hari habaye yavugurura, hari habaye kuri abo bubyutse, nuko bari bahuye na bari bubyutse, habonetse abantu ibihumbi bya 50 muri abo matorero yo muri Amerika. Ibyo 50 byo bigeze ute niyo byashoboye gutera intambwe, byo byafashe umwanzuro usikamye, kuko bararebye baravuga bati ntabwo byumvikana yuko icyitwa ngo byari itorero, amadini yacu turimo yitwa ngo ni itorero ry'Imana, ahagarariye ibyera by'Imana, ariko no akaba ari kugira ate, akaba ari kurwanya abantu atubuza kwiga ibyanditswe, akaba ari kutubuza gusobanukirwa n'ubu buhanuzi, ndetse n'abashatse kubuvuga bakabasanga none bari gucibwa. Abantu bahitaga bavuga bati nubwo bwose twumva tutagombaga kwitandukanya n'abandi, ariko noneho turabona ko aho bigeze ahangaha ntabwo ari byo kwihanganirwa, kuko ntabwo Imana yaba ikorana n'abantu bameze batyo. Ahubwo bo bafata umwanzuro wo kuvuga bati twebwe noneho ahubwo twemeye umutimanama wacu ntabwo twemerera guceceka cyangwa se ngo tube muri ubujiji. Turebye n'ibyabaye muri kiriya gihe cy'Abayuda, ni uko koko abanyakuri barimo nabo barabaga bakabona ko badashobora kugira bate, badashobora kwemera ibyo binyoma byabo, bari ibyo kubabuza kwiga ubuhanuzi. Izo ngorane byari kugenda bikurura, hari bamwe uko bagutagamo kutabumva kandi bagakomereza ku rwabo ruhande, yabaga ari bakeya yego, ariko bavuga bati nibura ntabwo turabona ko harimo ibitagenda. Ndetse no twerekwa ko ngo ubwo Kristo yari kweza urusengero, ari ubwa mbere n'ubwa kabiri, ngo
we yirukanaga ngo abo bantu bagurishiriza mu rusengero, ariko muri uko kubirukana ngo ikintu cyakurikiyeho ni uko abo ngabo barasohokaga bakagenda. Noneho hari abandi ngo bari barahejwe, abo ngabo bari barahejwe badashobora kugira bate, badashobora kwegera aho ngaho, kubw'iko badashobora kwegera urusengero cyangwa aho heza, aho hantu hagombaga kubonera agakiza. Ngo icyo gihe abo babaga barahinduye bitwa ngo barabatabye bishakiraga inyungu z'iby'isi. Abo ngabo ngo igihe babaga bari gucyahwa basohoka bava mu rusengero, aba bandi bari barahejwe nabo ngo bagiraga umwanya wo kugira bate, bakaza mu itorero. Mu gihe nk'iki turimo nacyo ni igihe cyo gufata imyanzuro. Muri iyo myanzuro dufata tugomba kubona yuko ntabwo imyanzuro dufata tugomba gushingira ku muntu runaka. Ntabwo tugomba kuba inkurikizi ngo tuvuge ngo runaka ngo yagira unanye ndagiye. Agakiza n'ibya bintu nkunze kugarukaho, ntabwo umuntu ahunga gukora ko abandi bari guhunga. Oya, ahubwo baguhunga ari uko uzi icyo tumuhunga. Nizo mpamvu imyanzuro tugomba gufata ku bw'ubugingo bwacu twagomye turebeye kuri iriya shusho, ku byabaye kuri kiriya gihe cy'Abayuda banga ibyahishuwe, kiriya gice cya nako banga bari abahanuzi bwa Daniel igice cya 9. Tukaba aribyo tubona none muri iki gihe cyacu cy'ubutumwa bwa marayika batatu, bari abanzi iriya karita y'1843. Iriya karita nari y'ubuhanuzi bwa Daniel n'ibyahishuwe. Abo ngabo nanone ingaruka n'izaba zimwe, nuko abo ngabo nanone bazagira bate, bazaba mu mwijima, nta mucyo bazabona nkuko tumaze kubisoma mwanya. Ni ukuvuga ngo abo ngabo ntabwo bashobora kuzatera intambwe yo kugira ngo bashobora kuzasangana Kristo agarutse, ahubwo bazarushaho kugenda batandukana n'Imana. Nizo mpamvu kugeza ubu ngubu buri wese nawe mwabura ubutumwa bwa marayika wa mbere bumuhamagarira kugira ngo agete bubaha Imana, ayihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza cyageze. Ndetse igihe cyo gucira abantu nyuma y'urubanza, igihe cy'imbabazi nacyo kikaba kigira gite, igihe cy'imbabazi nacyo kikaba kiri kurangira. Ni ukuvuga ngo aho tugeze aha ngaha buri wese afata umwanzuro ku bugingo bwe. Ubwo butaha tuzaza tureba ubutumwa ko biranyugiza ko mbere ko tuzatangira ubutumwa bwa marayika wa kabiri nkuko nabasezeranije, tugiye kuzabanza twongere turebe muri ubwo buhanuzi bwa Daniel n'ubuhanuzi n'ibyahishuwe bamwe, kugira ngo nibura dushobore kubona dusobanukirwe. Niyo twasobanura ibikeya tuzasobanukirwa muri ukwiga ubwo buhanuzi bwa Daniel. Ubwo ndavuga Daniel igice cya 2, igice cya 7, igice cya 8 n'igice cya 9. Nidushobora bukeya tuzatubonye aho ngaho, bizadufasha no kugira ngo dushobore gutera intambwe muri ubutumwa bwa Daniel, ubutumwa nako bwa marayika wa kabiri. Noneho dushobore kuzakomeza nanone tugera ku butumwa bwa marayika wa gatatu. Nuko rero bene data, mwe muri kumurikira muri kuri Facebook, namwe ndabongera mwese ndabaramutsa. Imana igumye kubaba hafi kandi bakomeze, igumye kudushyigikira muri iri shyaka dufite ryo kugira ngo dusobanukirwe n'umucyo w'igihe tugezemo. Nkuko nongera kubibasobanurira no kubibabwira nako nuko agakiza kacu buri wese buryo ngo agakiza nako umuntu ku giti cye. Nkuko umubyeyi atazakiza abana be, nkuko umugabo atazakiza umugore, nkuko umugore atazakiza umugabo we, birasaba ko buri wese agira imyiteguro ihamye. Turebye nka kuriya none bari abantu bakoze umurimo babanye n'Imana, twabonye bari abamirere, twabonye n'abandi bagorozi bose batambutse ibihe byabo byatambutse, bose buri wese yagiraga umwanya wo kugirana isano n'Imana, asubiye ku byanditswe, akimbuka ku byanditswe. Ni ukuvuga ngo ntabwo twagombye gukurikira by'abantu runaka batubwira cyangwa ibiki, ahubwo buri wese agira umwanya wo gushaka kugirana isano ihamye n'Imana, kuko igihe tugezemo ni igihe gikomeye. Buri wese agiye kuzakina umukino azaba yaritoje mu gihe cye. Ngaho rero Imana igumye ko hafi kandi dukomeze. Mwese ibihe byiza, turusheho kwitegura ibihe biri imbere. Mugire isabato nziza, tuzagire umwanya wo kuzakomeza nanone turebana ubuhanuzi mbere y'uko tuzashobora gutangira n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri. Mureke dushimire Imana ku bw'aka kanya duhaye, tuyishime kuko iduhora hafi kandi itwitaho, ikareba mu ntege nkeya zacu, ikarushaho kutweza, ikadushaho kutwongera imbaraga. Mureke tuyishimire.
data uhimbazwe wahabwa icyubahiro, wowe nyir'imigisha, wowe urebera hose icyarimwe. Twebwe bari kuri byigwa, bari mu mpande zitandukanye hirya hino, data tuzi ko gahunda nk'iyi ngiyi ari wowe wayiduteguriye, ndetse nawe wiha imigisha. Kandi twese mwe mu baturebye wowe tuzi uko tumeze, uzi intege nkeya dufite, ndagusaba kugira ngo urusheho kutwongerera ibidukwiriye. Ari wowe gumya mwami kutuyobora muri iyi nzira yo gukiranuka, mugumye kutwezesha ijambo ryawe, utwongerere ubushake mwami yo kugira ngo turusheho kushikama, maze turusheho kugera tujya imbere, aho kugira ngo tugende turorongotana tutazi iyo tugana. Data ndasaba nk'umwana w'umuntu, wowe uri mu ijuru data, uzi ibidukwiriye kandi uzi byatugirira umumaro. Ndakwinginga ngo bitwongerere mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero tuzakomeza uko Imana izabishima. Ndumva umunsi w'ejo bwo twazatangira kwiga ubuhanuzi. Ubwo mwe namwe mugira ishyaka aho muri ibyigwa nk'uko mbishyira kuri interineti. Ubwo ngubwo mu mwanya nabwo ndabishyira kuri sheni, muraza kubibona, kuko ibyo nari ndi gukora mu mwanya ntaboreje agataburo mutari mufite, abari mwamurikira kuri Facebook. Mugire rero byiza, Imana igumye kubana namwe, tubonaho ubutaha.